nuko Yohana arebye abona ya sanduku y'isezerano iri mu buturo bwera bwo mu ijuru. Byanze bikunze harimo amahame, harimo ya magambo y'Imana, amagambo twabwiwe ngo iki? Ya magambo twabwiwe ngo arahamye iteka ryose. Amaze kuvuganira na Mose ku musozi Sinayi, Uwiteka amuha ibisate by'amabuye bibiri biriho ibihamya byandikishijweho urutoke rw'Imana. Urutoke rw'Imana ubwarwo rwanditse amategeko y'Imana. Amategeko y'Imana yiswe amategeko, yongera kwitwa amategeko 10, yongera kwitwa ibihamya, yongera kwitwa amagambo y'Imana, ndetse yongera kwitwa ijambo ry'Imana. Amategeko 10 y'Imana nicyo kintu kimwe rukumbi Imana yahaye abantu hadakoreshejwe intumwa runaka, yabiturutse mu bantu nkuko yagiye hamagara abahanuzi, cyangwa abamarayika bo mu ijuru nkuko yagiye ituma abamarayika kumenyesha abantu ubwiru bwayo, ahubwo urutoke rw'Imana ubwayo nirwo rwayiyandikiye maze ashyikirizwa abantu. Muvandimwe, amategeko y'Imana arahamye, aracyafite agaciro n'uyu munsi. Yashyiriweho kugira ngo tumenye imico y'Imana, tumenye ubuziranenge bwayo, kandi bihabanye n'imico y'Imana tubone ubunyacyaha bwacu, yuko ibyacu bibabaje cyane bitagera ku ntego. Kandi uyu murimo na n'uyu munsi uracyagomba gukorwa kugira ngo bitugeze kuri Kristo, nk'uko ijambo ritubwira ko amategeko yatubereye umushorera utugeza kuri Yesu. Hari n'abibwira yuko andi mategeko yose yavuyeho, ariko rwose abantu bakwiye kuzirikana iki? Yuko itegeko ryatangajwe ku mugaragaro, ntabwo ryakurwaho mu rwiherero, kandi bari ikintu ngombwa cyo guhindurwa muri ayo mategeko kigomba gukorwa n'umutegetsi bureshya n'ubwagishyizeho. Mbega ukuntu amategeko y'Imana yatangajwe ku mugaragaro, mbega ukuntu abantu babanje gutegurwa, bakabanza kumesa imyenda yabo, bagateranira hamwe, hagakorwa ibimenyetso n'ibitangaza, igishyitsi cyinshi kigahinda, umusozi ukagurumanaho umuriro, igicu cya rukokoma kikabudika, abantu bakagira ubwoba ndetse bakavuga bati reka twohereze Mose bari bujya kutwumvira. Ibintu byakozwe ku mugaragaro muri ubwo buryo bigahindisha abantu umushyitsi, bigasiga byiyanditse mu bitekerezo by'abantu. Ntabwo ibyo bintu byakurwaho gutyo gusa. Nawe turi kuri platform kugira ngo ikomeze kutubwira ubushake bwayo, kugira ngo tumurikishirize umucyo wayo mu ijambo ryayo. Amagambo meza dusanga mu gitabo cya Tito, Pawulo yandikiye Tito aravuga ngo icyatumye musigwa ikirete no kugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Biri mu mugambi w'Imana rero kugira ngo turusheho gusobanukirwa ubushake bwayo, kugira ngo imibereho yacu inozwe, yezwe, ndetse Imana irashaka kutugeza ku kuzura kwayo, tukagera ku gihagararo cya Kristo Uwiteka ashimwe. Muri aka kanya rero, mbere yuko turambura ibyanditswe byera, reka duce bugufi, duhombeke amaso maze dusenge. Data wa twese uhoraho, umwami wacu, tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe rutangaje. Tugushimiye yuko nano duhaye aya mahirwe ngo turambure ibyanditswe byera wandikishije, ngo dusobanukirwe n'umucyo wawe. Nyamara twe turabaswa, ntabwo tuzi ubwenge bubasha gutuma dusobanukirwa n'iby'ubwiru bwawe. Duciye bugufi cyane kugira ngo amasezerano wasezeranye yo kuduha mwuka wera uyadusohoreze. Watubwiye ko azatuyobora mu kuri kose, nuko rero turemeye kugira ngo uwo mwuka tuyobore mu kuri kw'ijambo ryawe muri aka kanya, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Twatangiye urugendo ku musozi Sinayi tureba ibyahabereye, uko Imana yahaye ubwoko bwayo amategeko yayo 10.
Mbega ukuntu bitangaje, mbega ukuntu amategeko y'Imana twamaze kubona yuko aduhishurira ibintu bikomeye kandi mu buryo bw'umwihariko dusobanukirwa Imana umuremyi. Ngira ngo ikiganiro duheruka kugirana na mwene data Elda Joseph yatubwiye amagambo akomeye yerekeranye n'itegeko rya mbere, tubwira ngo ntukagire izindi mana amaso yanjye. Twamaze kubona yuko ari uguhishurwa gukomeye k'ubushake bw'Imana ngo dusobanukirwe, tumenye Imana, tumenye yariyo, tuyitandukanye natwe ubwacu, tuyitandukane n'ibindi bigirwamana n'ibindi bintu abantu bashobora kwishingikiza mu buzima bwayo. Twabonye yuko Iteka Imana yo yonyine ikwiye icyubahiro n'ubutware. Dusobanukirwa iyo mico yayo yuko idukunda, ifite imbaraga zihebuje muri rya tegeko. Tuzakomeza tuganira na bene data ku mategeko 9 asigaye, ariko muri aka kandi ndagira ngo twongere gutekereza ku mategeko y'Imana mu buryo bw'umwihariko. Twongere kwibaza ngo ese amategeko y'Imana dukwiye kuyafata dute? Twabanje kuganira ese amategeko yarangiranye no ku musaraba, ibyo twarabirebye duhuza amategeko y'umusozi Sinayi n'isezerano y'Imana yasezeranye. Twabonye ibintu bikomeye yuko Imana yasezeranye yuko ayo mategeko izayandika mu mitima yacu, mu bwenge bwacu ikaba ariho iyashyira, abantu bagasobanukirwa n'ubushake bwayo. Kandi twabonye ikintu gikomeye yuko Yesu Kristo yatangiye kugira ngo duhabwe imbabazi, atubere impongano y'ibyaha byacu. Bityo rero Imana yasezeranye mu isezerano rishya ibintu bibiri by'ingenzi. Yaravuze ngo nzandika amategeko yanjye mu mitima yanyu, kandi irongera tubwira ngo nzabababarira ibyaha byanyu. Mbega amagambo meza twabonye ashingiye ku mategeko y'Imana. Ariko hari ikintu tutarebyeho kandi cy'ingenzi cyane, ni ikibazo kibaza ngo ese amategeko y'Imana ashobora kuvaho? Igisubizo dusa nkaho twakinoshejeho gatoya, ntabwo bishoboka rwose. Ariko tugiye kureba mu miterere n'imikorere y'Imana n'uburyo amategeko yatangiwe kuri Sinayi, turebe niba koko ayo mategeko yaba yarakuweho. Ndibaza ikibazo, ariko ijuru riraza kugisubiza. Mbese amategeko y'Imana yakuweho? Ese ubundi ashobora kuvaho? Reka turebe amagambo dusanga muri Zaburi. Umunyezaburi yakunze kugaruka ku mategeko y'Imana, maze atubwira muri Zaburi 119. Ni Zaburi yuzuyemo amagambo yerekana agaciro k'amategeko yayo n'ubwiza bwayo. Ariko reka turebe amagambo make cyane. Ndasoma imirongo igera kuri 3 gusa. Umurongo wa mbere, Zaburi 119 umurongo wa 89, dusoma ngo iki? Haranditse ngo Uwiteka, iteka ryose ijambo ryawe rihora mu ijuru rihamye. Ijambo ryawe rihora mu ijuru rihamye. Mu yandi magambo, amategeko y'Imana ahora ahamye, nta kuka. Ariko turaza kugaruka kuri iyi ngingo, ijambo ryawe. Tumenye iri jambo rivuzwe iryo ari ryo, bitaza kuba ibyanjye kwitiranya ijambo n'amategeko y'Imana. Irindi somo, Zaburi 111 umurongo wa 8 n'uwa 7 n'uwa 8. Hatubwira ngo yakomerejwe guhama iteka ryose ya mategeko y'Imana, yategekeshejwe umurava no gutunganya. Yakomerejwe guhama iteka ryose. Zaburi 105 umurongo wa 8, Uwiteka yibuka isezerano ry'iminsi yose, ijambo yategetse aryibuka ibihe ibihumbi. Ibihe ibihumbi, 1000 generations, ibisekuru ibihumbi. Mu yandi magambo, mbese igihe Imana itubwiye ijambo ryayo rihora rihamye, ijambo yategekesheje guhama iteka ryose, ijambo yibuka ibihe ibihumbi, iryo jambo ni rihe? Dusoma mu Kuva igice cya 20 umurongo wa mbere, amagambo atangira amategeko y'Imana. Imana ivuga aya magambo yose iti. Ayo ni amagambo y'Imana. Iri jambo ry'Imana rero rihora rihamye iteka ryose. Reka tubisobanukirwe mu buryo bwuzuye mu Gutegeka kwa 2 igice cya 5 umurongo wa 22. Gutegeka kwa 2 igice cya 5 umurongo wa 22 atubwira ngo iki? Ayo magambo Uwiteka yabwiriye iteraniro ryanyu ryose kuri wa musozi ari hagati mu muriro n'igicu n'umwijima w'icuraburindi, ayavugishijwe rirenga ntiyagira ikindi yongeraho, ayandika ku bisate 2 by'amabuye. Noneho ya mategeko y'Imana yanditswe ku bisate 2 by'amabuye yiswe amagambo y'Imana.
niko umunyezaburi nawe yasobanuye amagambo y'Imana. Mu Guteka kwa kabiri igice cya 4 umurongo wa 13 ababwira isezerano rye, abategeka kurisohoza, niryo ya mategeko 10 ayandika ku bisate by'amabuye 2. Murumvikana yuko ijambo ry'Imana rirasobanutse, kandi igihe amagambo avuzwe ahora ahamye tumaze gusobanukirwa aya ariyo, ni ya yandi Imana ubwayo yanditse n'urutoki rwayo ku bisate 2 by'amabuye, maze abiha Mose ngo abishyikirize ubwoko bwayo, abishyikirize itorero. Reka twongere dutekereze kuri Sinayi uko amategeko yahawe itorero. Reka dusome amagambo dusanga mu Kuva igice cya 24. Turasomamo amagambo makeya twumva icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Kuva 24 tubwirwa iby'isezerano ry'Uwiteka rikomezwa, ariko reka mbere ku murongo wa 12 hatubwira ngo Uwiteka abwira Mose, ahamagara Mose ngo yongere kuzamuka umusozi wa Sinayi. Murongo wa 12 Uwiteka abwira Mose ati, zamuka uzaho ndi ku musozi ugumeyo, nanjye nzaguha ibisate by'amabuye biriho amategeko n'ibyategetswe nandikiye kubigisha. Aya magambo ndi gusoma nayo kwitonderwa cyane, kandi akwiye gucibwaho umurongo rwose mu mitima yacu. Nzaguha ibisate by'amabuye biriho amategeko n'ibyategetswe nandikiye kubigisha. Mose ahagurukana na Yosuwa umufasha we. Mose azamuka ku musozi w'Imana, abwira babakuru ati, mudutegerereze hano mugeze aho tuzagarukira aho muri, kandi Aroni na Huri murasigaranye ushaka kuburana basange. Murongo wa 15 Mose azamuka kuri uwo musozi, cya gicu kirawubundikira, ubwiza burabagirana bw'Uwiteka buguma ku musozi wa Sinayi. Igicu kiwubundikira iminsi 6, ku wa 7 ahamagara Mose muri icyo gicu. Mu maso h'Abisirayeli ishusho y'ubwiza bw'Uwiteka yameraga nk'umuriro ukongora ku mutwe w'uwo musozi. Mose ajya imbere muri icyo gicu, azamuka kuri uwo musozi, awumaraho iminsi 40 n'amajoro 40. Mbega ikintu gikomeye cyane. Mbega ukuntu igihe amategeko y'Imana yatangwaga hari ibintu bidasanzwe byabayeho. Twabonye uhereye mu gice cya 19 imiterere y'uyu musozi, ukurabagirana k'uyu musozi, igicu kiwubundikiye, ndetse ngo mu maso y'Abisirayeli ishusho y'ubwiza bw'Uwiteka yameraga nk'umuriro ukongora ku mutwe w'uwo musozi. Ku mutwe w'umusozi hari kugurumana umuriro. Ariko igikomeye nuko yari agiye kwakira amategeko 10. Aya mategeko 10 sugira ngo ahise yakira, oya, yamaranye n'Imana iminsi 40. Dukwiye kubitekereza cyane. Mbese muri iyi minsi 40 hari kuba iki? Niyo mpamvu aya mategeko akomeye. Muri iyi minsi 40 hari amabwiriza Imana yakomeje kuganiriza Mose, kandi cyambere nuko aya mategeko yagombaga guhabwa ubuturo bwera. N'ubushize twarabiganiriye. Uhereye mu gice cya 25 ugakomeza urabona ibijyanye n'ubuturo bwera n'abatambyi bazakora muri ubwo buturo bihabwa Mose, gukomeza ndetse ukarangiza iki gitabo cyose cyo Kuva kugera ku gice cya 40 ahabwa ibyerekeye amabwiriza yerekeranye n'ihema ry'Imana cyangwa se ubuturo bwera. Bisobanuye iki se? Muri iyo minsi 40 Imana yahaye Mose igishushanyo mbonera cy'ubuturo bwera, aho isanduku y'isezerano irimo ya mategeko yayo yanditse ku bisate by'amabuye yari kubikwa. Aya mategeko Imana yamubwiye nanone iby'intebe y'imbabazi cyangwa se intebe y'ihongerero izashyirwa hejuru y'ayo mategeko, ndetse mubwira iby'umurimo w'ubutambyi uzakorerwa muri iyo nzu, nk'uko tubibona guhera mu gice cya 25 gikurikira aya magambo amaze gusoma kugeza mu gice cya 31. Andi magambo twabonye ubushize dukwiye kuzirikana, twabonye isomo riri mu Byahishuwe igice cya 11. Byahishuwe igice cya 11 umurongo wa 19 se hatubwiye ayahe makuru. Baratubwiye ngo urusengero rw'Imana rwo mu ijuru rurakingurwa. Mu rusengero rwayo habonekamo isanduku y'isezerano ryayo, habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba n'igishyitsi n'urubura rwinshi. Igihe Yohana yari ari ku kirwa cy'Ipatimo, hari ikintu yabonye urusengero rw'Imana, maze muri urwo rusengero abonamo isanduku y'isezerano.
icyo tuzirikana muri isomo se ni ikihe? N'ubundi twarabibonye ubushize. Isanduku yari mu ihema ry'ibonaniro ryo mu isi, yari irimo ibisate bibiri by'amabuye byanditsweho amategeko 10 y'Imana. Kuba yarimo amategeko y'Imana byayihaga agaciro gakomeye no kwera. Nuko rero bw'ingoro y'Imana yo mu ijuru yakingurwaga, isanduku y'isezerano ryayo yarongeye iragaragara. Mu cyumba cyahera cyane cyo mu buturo bwera bwo mu ijuru niho amategeko y'Imana bitswe. Ayo mategeko kandi ntabwo dushidikanya ni yandi yavugiwe n'Imana ubwayo mu rusaku rw'inkuba ku musozi wa Sinayi, kandi yandikwa n'urutoki rw'Imana ku bisate by'amabuye. Aya mategeko 10 y'Imana yandi yagaragaye mu buturo bwera bwo mu ijuru, turahamya tudashidikanya ko ari umwimerere wayanditswe ku bisate by'amabuye kandi akandukurwa na Mose mu bitabo by'amategeko. Abaje gusobanukirwa neza n'iyi ngingo y'ingenzi, nk'uko amateka tuzakomeza kubireba baje kubigeraho, bagezaho basobanukirwa kandi babona neza ukwera no kudahinduka kw'amategeko y'Imana. Kuruta uko babonaga mbere iby'amategeko y'Imana, baje kubona imbaraga z'amagambo ya Yesu, aho Yesu Kristo yatubwiye amagambo akomeye cyane dusanga muri Matayo igice cya 5:18 ngo, kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato kugeza aho byose bizarangirira. Tubashije kwiga iby'ubuturo bwera, tukareba ubuturo bwera Mose yabambye, tukareba imirimo bwahawe kugeza ubwo buhabwa umugabane umwe w'Abisirayeli, ntibagire ikindi bakora bashinzwe gukora muri ubwo buturo. Umuryango w'Abalewi, Lewi ni umwe mu bahungu 12 ba Yakobo, yashyizwe ku ruhande ngo akorere mu rusengero rw'Imana, kandi ikintu gikomeye cyane cyari kiri mu rusengero ni isanduku y'isezerano ibitsemwe amategeko y'Imana. Umwimerere w'ayo mategeko tuyabona mu buturo bwera bwo mu ijuru, bwa bundi Mose yabwiwe ngo ukore ubuturo bwera bwano ku isi ukurikije ubuturo bwera bwo mu ijuru. Ni amagambo ari mu Kuva igice cya 25 umurongo wa 9. Nuko Yohana arebye abona ya sanduku y'isezerano iri mu buturo bwera bwo mu ijuru, byanze bikunze harimo amahame, harimo ya magambo y'Imana, amagambo twabwiwe ngo iki? Ya magambo twabwiwe ngo arahamye iteka ryose. Uwiteka, iteka ryose ijambo ryawe rihora mu ijuru rihamye. Zaburi 119 umurongo wa 89. Kandi Uwiteka yibuka isezerano ry'iminsi yose, ijambo ryategetse aryibuka ibihe ibihumbi. Zaburi 105 umurongo wa 8. Twakomeje kubireba. Ayo magambo rero arahamye iteka ryose. Ikindi kintu cya kabiri ngira ngo tuzirikane muri aka kanya ni ukwandikwa kw'amategeko y'Imana. Ni ukwandikwa guhebuje, inyandiko yavuye mu ijuru, inyandiko Imana ubwayo yiyandikiye ikayihereza abantu bitanyuze mu bandi, ni amategeko y'Imana. Urutoki rw'Imana ubwaryo nibwo bwanditse amategeko y'Imana. Iki kintu gishimangirwe rwose. Dusoma mu Kuva igice cya 31, Kuva 31 umurongo wa 18 dusoma ngo iki? Reka tujye mu Kuva igice cya 31 umurongo wa 18. Dusoma amagambo akomeye avuga ngo, amuha ibisate by'amabuye 2 biriho ibihamya byandikishijweho urutoki rw'Imana. Amen. Amaze kuvuganira na Mose ku musozi Sinayi, Uwiteka amuha ibisate by'amabuye 2 biriho ibihamya byandikishijweho urutoki rw'Imana. Urutoki rw'Imana ubwarwo rwanditse amategeko y'Imana. Ndagira ngo tuzirikane iki, n'ubushize twarabivuzeho. Nta yindi nyandiko yavuye mu ijuru, nta yindi nyandiko Imana ubwayo yiyandikiye, yanditse ibintu 2. Ni amategeko y'Imana, icya kabiri ni imbabazi ku munyabyaha. Imbabazi ku munyabyaha. Imbabazi ku munyabyaha bisa nkaho hari bitasobanuka neza, ariko tureba igitekerezo dusanga muri Yohana igice cya 8, ubwo Yesu bamugeragezaga bakamuzanira umugore wafashwe asambana, birumvikana yarishe amategeko y'Imana, kandi amabwiriza ya Mose yavugaga yuko ayo mategeko wayishe aterwa amabuye. Maze baramuzana bati rero
Amategeko ya Mose ateganya ko tumutera amabuye. Tubigenze dute? Bari bamugerageje kubera yuko muri icyo gihe, tuzakomeza kubireba igihe tuzaba tugeze mu gihe cya Yesu mu buryo bw'umwihariko, icyo gihe ntabwo amategeko y'Abaroma bakoronezaga ubutegetsi bw'Abayahudi cyangwa se bwo muri Isirayeli, ntabwo bemeraga yuko umuntu apfa hatabanje kubaho urubanza. Nibo bari bafite mu ntoki zabo guca urubanza ruciraho umuntu iteka ryo gupfa. Ubwo rero kuvuga ngo nimutera amabuye atageze mu maboko y'Abaroma, ibyo ubwabyo ni icyaha. Ni icyaha bagombaga kumurega bakabona uko bamwica, kuko niwe wari umugambi wabo. Ariko hari ikintu Yesu yakoze, kandi Yesu ni Imana. Yagiye hasi arandika. Yabanje kubabwira tutarakoze icyaha, ngaho n'abari ubanza kumutera ibuye. Bahagarara babitangariye batekereza, maze arandika. Ntabwo tuzi icyo yanditse, ariko icyo yanditse kigaragaza ko cyabaciriyeho iteka ndetse bakagenda. Ariko kandi icyo yanditse cyari itangazo ry'imbabazi kuri wa munyabyaha uciriweho iteka ryo gupfa, ukwiye guterwa amabuye, ari we Mariya. Izo nizo nyandiko tuzi Imana ubwayo yanditse mu isi. Iyo nyandiko ya kabiri yari yanditswe ku musenyi, kubera yuko abayirebagaho icyo bavanyemo ni uguhunga umukiza. Bariruka baragenda kuko yabaciragaho iteka. Ariko amategeko y'Imana yo yanditse ku bisate by'amabuye, kandi yandikishwa urutoke rw'Imana. Biratangaje cyane. Twari turi gusoma mu Kuva igice cya 31 umurongo wa 18, hamaze kutubwira ngo amaze kuvuganira na Mose ku musozi Sinayi, Uwiteka mu ibisate by'amabuye bibiri biriho ibihamya byandikishijweho urutoke rw'Imana. Amategeko y'Imana yiswe amategeko, yongera kwitwa amategeko 10, yongera kwitwa ibihamya, yongera kwitwa amagambo y'Imana, ndetse yongera kwitwa ijambo ry'Imana rihamye iteka ryose. Mu Kuva 32 umurongo wa 15, Mose arahindukira amanuka uwo musozi afashe mu maboko bya bisate byombi biriho ibihamya byanditsweho impande zombi inyuma n'imbere. Ibyo bisate byari biremwe n'Imana, no kwandika k'uburyo bwo gukeba kubiriho ari ukw'Imana. Amen. Aya magambo arakomeye. Burya amategeko y'Imana ni inyandiko yihariye yanditswe n'Imana ubwayo. Ariko dusoma inkuru yakurikiye ibi. Ishyano ryari ryaguye igihe Mose yari ari ku musozi, yaramazeho iminsi 40 n'amajoro 40, Abisirayeli batazi aho yagiye. Ibyo basigayemo ariko bari bahaza, ahubwo babonye atinze. Ibyo basigayemo biratangaje cyane, kuko abantu bari biremeye ikigirwamana bakuye amaso ku Uwiteka. Reka dusome iyo nkuru, tuyibona mu Kuva n'ubundi igice cya 32. Turasubira inyuma turebe umurongo wa mbere kugeza uwa 14. Niho hatubwira Aroni acurira Abisirayeli ikigirwamana cy'ikimasa mu izahabu. Ababona babonye Mose atinze kumanuka wa musozi, bateranira kuri Aroni baramubwira bati, haguruka uturemere imana yo kutujya imbere, kuko wa undi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo abaye. Bayoboye icyo yabaye ku musozi. Aroni arababwira ati, mukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu muzinzanire. Abantu bose bakatura impeta z'izahabu zo ku matwi yabo, bazishyira Aroni. Arazenda azishyira mu gifite ishusho ashaka, aziyazamo igishushanyo cy'ikimasa. Baravuga bati, iki ni cyo Mana yawe, wa bwoko bw'Abisirayeli we, yagukuye mu gihugu cya Egiputa. N'andi magambo akurikiraho. Biratangaje cyane. Twakomeje kwibaza ikibazo, kuki abantu bibagirwa vuba, kuki bareka Imana vuba? Ariko niko byagenze. Maze se Mose ageze mu kibaya byagenze bite? Umurongo wa 19 w'iki gice cya 32 utubwira amakuru. Ageze hafi y'ingando z'amahema, abona cya kimasa n'ababyina. Uburakari bwa Mose buragurumana, ajugunya ibyo bisate ngo bive mu maboko ye, maze abimenera munsi y'uwo musozi.
nuko byagenze. Igihe Mose yari ku musozi, amanutse asanga barabyina, amanutse asanga bari gutambira bya bigirwamana, cya kigirwamana bakoze, arumirwa, maze uburakari buramufata, ndetse bugurumana, niko ijambo ry'Imana tutwira, ajugunya bya bisate ngo bive mu maboko ye, abimenera munsi y'uwo musozi. Bya bisate byanditseho amategeko y'Imana, gukeba kwabyo ari ukw'Imana, biramenetse. Uku kugwa kw'ishyanga kwashenguye umutima wa Mose cyane, kandi abasaga 3,000 nk'uko tuzasoma amateka yakurikiyeho barapfuye. Mose yasubiye imbere y'Uwiteka kwingingira ubwoko bwe. Mbere yuko azamuka umusozi, Imana yongeye kumuha irindi tegeko. Imana imubwira amagambo dusoma mu Kuva igice cya 34, dusoma umurongo wa mbere, hatubwira ngo ukize. Uwiteka abwira Mose ati, wibarize ibisate by'amabuye 2 bisa n'ibya mbere, nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamennye. Mbese ijambo riravuze ngo wibarize ibisate by'amabuye 2 bisa n'ibya mbere kandi wandikeho amagambo nk'aya mbere? Oya, ntabwo ari uko Imana ibivuze. Iravuze ngo wibarize ibisate by'amabuye 2 bisa n'ibya mbere, nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamennye. Murongo wa 4 uratubwira ngo iki? Mose abaza ibisate by'amabuye 2 bisa n'ibya mbere, azinduka kare mu gitondo, azamuka umusozi wa Sinayi uko Iteka yamutegetse, afashe mu bako bya bisate by'amabuye byombi. Uwiteka amanukira muri cya gicu, ahagararamo, nawe yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Nshuti z'Imana, ibintu by'Imana ntabwo ari ibintu byo gukinisha. Amategeko y'Imana ntabwo yoroheje nk'uko abantu babyibwira. Murongo wa 28 w'iki gice se hatubwira gute? Ahari abantu b'Imana bazasoma iki gice bitonze. Ano magambo turi gusoma 28, amara nayo n'Uwiteka iminsi 40 n'amajoro 40. Yarongeye amara andi majoro n'iminsi 40 nk'ubwa mbere. Reka nsubiremo, amara nayo n'Uwiteka iminsi 40 n'amajoro 40, atarya umutsima, atanwa amazi. Uwiteka yandika kuri bya bisate by'amabuye amagambo y'isezerano, niyo ya mategeko uko ari 10. Amagambo arakomeye nyamara. Uwiteka arongera arandika ya magambo nk'uko yari yabivuze, bazi ibisate ubizane, nongere nandikaho amagambo nk'uko nari nayanditse bwa mbere. Mose atubwira iby'iyi nkuru, ayibwira abasore bavutse mbere noneho batangiye gukura, asubiramwe amateka y'ibyabaye icyo gihe ubwo yamenaga bya bisate bya mbere, maze agadahamya uko Imana itamusabye kwandukura amategeko, ahubwo irongerera yiyandikira ubwayo. Reka tujye mu Gutegeka kwa 2 igice cya 10. Gutegeka kwa 2 igice cya 10, turasoma imirongo 2, umurongo wa 4 n'uwa 5. Haratubwira ngo iki? Gutegeka kwa 2 igice cya 10 umurongo wa 4 n'uwa 5, ijambo ryanditse ngo, reka mbere kwa 3, nuko mbaza isanduku mu mushita, mbaza n'ibisate 2 by'amabuye bisa n'ibya mbere, nzamuka uwo musozi mfashe ibyo bisate byombi mu maboko. Murongo wa 4, yandika kuri ibyo bisate amagambo amwe nayo yanditse mbere, ariyo mategeko 10 Uwiteka yababwiriye kuri uwo musozi ari hagati mu muriro kuri wa munsi w'iteraniro, Uwiteka arabimpa. Murongo wa 5, ndahindukira amanuka uwo musozi, kiri ibyo bisate mu isanduku nabaje, nanone biracyarimo uko Uwiteka yantegetse. Ijambo rirakomeye. Uwiteka ubwe yandika kuri ibyo bisate amagambo amwe nayo yanditse mbere. Icyo tuzirikana gikomeye ni iki? Amategeko 10 y'Imana nicyo kintu kimwe rukumbi Imana yahaye abantu hadakoreshejwe intumwa runaka, yabiturutse mu bantu nk'uko yagiye hamagara abahanuzi, cyangwa abamarayika bo mu ijuru nk'uko yagiye ituma abamarayika kumenyesha abantu ubwiru bwayo, ahubwo urutoke rw'Imana ubwayo nirwo rwayiyandikiye maze ashyikirizwa abantu. Kandi Imana ubwayo niyo yaje irabivuga iri hagati mu muriro nk'uko iri somo rimaze kwitubwira. Urisoma umurongo wa 5 w'igice cya 10 cyo Guteka kwa 2 atubwiye ngo, ndahindukira amanuka uwo musozi, uwo ni Mose, kiri ibyo bisate mu isanduku.
reka nsome n'uwa 4. Yandika kuri ibyo bisata amagambo amwe nayo yanditse mbere, ariyo mategeko 10 Uwiteka yababwiriye kuri uwo musozi, n'Uwiteka ubwe wayivugiye ari hagati mu muriro kuri wa munsi w'iteraniro. Maze Uwiteka aha Mose ibyo bisate 2. Mose nawe arabimanukana abishyira mu isanduku yabaje, kandi arahamya yuko byari bikirimo n'icyo gihe nyuma y'imyaka ahari isaga 40. Ahari aya magambo yavuze ku iherezo ry'ubuzima bwe, nyuma y'imyaka y'uruzerero rw'imyaka 40 bazerereye mu butayu. Mbese amategeko y'Imana aroroheje? Reba nawe ijambo ry'Imana, harimo ibintu bikomeye cyane, harimo ubwiru bukakaye, harimo ubuhanuzi bwerekeye uko amateka azakurikirana, harimo ubuhanuzi bwerekeye uko Kristo ari hafi kugaruka. Ariko amagambo Imana ubwayo yamanutse ikivugira, ikayavuga mu gihe kidasanzwe n'ibimenyetso bikomeye, kandi ikayandikira ikayahereza abantu. Urutoki rw'Imana ubwayo ukaba ari ubuyandika. Ni amategeko 10. Ni amategeko 10. Mwanditsi umwe yanditse amagambo ahari twenda kugera ku musozo dukwiye kuzirikana. Ni amagambo avuga ngo igihe amategeko yatangarizwaga kuri Sinayi, Imana yamenyesheje abantu ubuziranenge bw'imico yayo kugira ngo ibihabanye n'ibyo bashobore kubona umunyacyaha bwabo. Amategeko bayaherewe kubemeza ko ari abanyabyaha ndetse no kubahishurira ko bakeneye umukiza. Ibyo yari kubigeraho igihe Mwuka Muziranenge yari gucengeza amahame yayo mu mutima. Uwo ni wo murimo agomba gukora n'ubu. Amahame abumbiye mu mategeko 10 yerekaniwe mu buryo bunonose mu mibereho ya Kristo. Bityo uko Mwuka w'Imana agenda akabakaba ku mutima, uko umucyo wa Kristo ugenda uhishurira abantu ko bakeneye amaraso ye, abahumanuraho ibyaha no gukiranuka kwe kubagira intungane. Amategeko agomya kuba igikoresho cyo kutugeza kuri Kristo kugira ngo tugirwe intungane kubwo kwizera. Amategeko y'Uhoraho ntagira amakemwa, niko ijambo ryatubwiye, akomeza abanyantege nke. Ni amagambo yo muri Zaburi 119 hakoreshejwe Bibiliya ijambo ry'Imana. Muvandimwe, amategeko y'Imana arahamye, aracyafite agaciro n'uyu munsi. Yashyiriweho kugira ngo tumenye imico y'Imana, tumenye ubuziranenge bwayo, kandi bihabanye n'imico y'Imana tubone ubunyacyaha bwacu, yuko ibyacu bibabaje cyane bitagera ku ntego. Kandi uyu murimo na n'uyu munsi uracyagomba gukorwa kugira ngo bitugeze kuri Kristo, nk'uko ijambo ritubwira ko amategeko yatubereye umushorera utugeza kuri Yesu, ngo turusheho gukenera gukiranuka kwe, turusheho kumwishingikirizaho, turusheho kumusenga tumusaba ngo duse nawe. Kandi uwo ni wo mugambi w'Imana nk'uko twatangiye tubivuga, yuko rwose ijuru rishaka kutuzahura ngo ritugeze ku gihagararo cya Kristo. Muri aka kanya tumaze kubona ibintu bikomeye cyane. Icya mbere tumaze kubona nuko amategeko yatangajwe mu buryo budasanzwe. Mose akamara n'Imana iminsi 40 yose ku musozi, agahabwa ibikwiriye byose byerekeye amategeko y'Imana, atangazwa mu buryo buteye ubwoba. Icyo ni icya kabiri. Amategeko yatangajwe mu iteraniro ridasanzwe, abantu babanje kwiyeza, umusozi wuzuyeho umuriro n'igicu cya rukokoma, kandi umuriro ugurumana hejuru, ngo wari umuriro ukongora. Icya gatatu, uko hateguwe ubuturo bwera, nacyo twakibonye ko hateguwe inzu yo kubikwamo ayo mategeko, kandi ayo mategeko hakirwaho n'umuryango utari muto uzakomeza no kororoka kugira ngo iyo nzu ikomeze kugira abantu bagomba kuyikoreramo kubw'umurimo ushingiye mu isanduku y'isezerano y'amategeko y'Imana n'abazayica no guhongerwa kwayo n'imbabazi zayo. Icya kane, turabona uko Imana ubwayo ariyo yiyandikiye ayo magambo n'urutoki rwayo ubwayo. Icya gatanu tumaze kubona nuko ijambo ry'Imana rikomeje kuduhamiriza ndetse no gushimangira ko ayo mategeko ahamye iteka ryose. Icya gatanu, tumaze kubona yuko na Yesu ubwe atangaza ukudahinduka kw'amategeko, avuga ati ndetse nimubitekereze. Amagambo ari muri Matayo igice cya 5:17 gukomeza, atubwira ngo mwitekereza ibyo bintu ntibikaze no mu myumvire yanyu, kubera yuko ijambo ryatubwiye yuko amategeko y'Imana ahamye, kandi ayo mategeko ijuru rimaze gutangaza yuko guhama kwayo Kristo avuga ngo nta n'agace k'inyuguti
yayo kazavaho. Nta n'akadomo kuri i kabasha kuva ku mategeko y'Imana. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane. Ndasoreza ku magambo yanditswe n'umugabo umwe witwa Anderson. Yanditse amagambo njya nzirikana cyane kandi nkumva akwiye kuzirikanwa n'abantu b'Imana. Yaranditse ati, itegeko ryatangajwe ku mugaragaro ntabwo ryakurwaho mu rwiherero, ntabwo bishoboka. Nshuti zanjye, aya magambo ya Anderson reka tuyiteho. Tumaze kubona ibimenyetso byaranze gushyirwaho kw'amategeko y'Imana. Tumaze kubona ukuntu byagenze n'uburyo yashyizweho. Anderson yageze ku mwanzuro ukomeye cyane, kandi umwanzuro ubasha gufasha abashidikanya ko amategeko y'Imana ahamye iteka ryose, babandi bibwira yuko ubuntu bw'Imana bwaje bukavanaho amategeko. Aravuze ngo itegeko ryatangajwe ku mugaragaro ntabwo rishobora gukurwaho mu rwiherero. Niba hari ikintu ngombwa cyo guhindurwa mu mategeko, kigomba gukorwa n'ubutegetsi bureshya n'ubwagishyizeho mbere. Icyo ni icya mbere. Ndetse n'ikindi, ikintu kibasha guhindurwa mu mategeko y'Imana nta wundi wagihindura, nta bundi butegetsi bwagihindura keretse ubureshya n'ubwagishyizeho mbere. Kandi imvano y'uko guhindurwa igomba kugenwa neza rwose nk'uko byayindi byagenwe. Yaba hari indi sabato yivugiraga ku isabato, yaba hari indi sabato yashinzwe, isabato ya kera yagombye kuba yarakuweho n'itegeko teka ry'Imana, kandi iyo sabato nshya nayo yagombye nibura gushyirwaho mu buryo nk'ubw'iya kera yashyizweho. Tuzakomeza kubireba yuko hari abavuze yuko isabato yahindutse, yuko hari modification, hari uguhindura, hari kunoza imvugo ku byerekeye itegeko rya 4 ry'isabato. Hari n'abibwira yuko andi mategeko yose yavuyeho, ariko rwose abantu bakwiye kuzirikana iki, yuko itegeko ryatangajwe ku mugaragaro ntabwo ryakurwaho mu rwiherero, kandi bari ikintu ngombwa cyo guhindurwa muri ayo mategeko kigomba gukorwa n'umutegetsi bureshya n'ubwagishyizeho. Mbega ukuntu amategeko y'Imana yatangajwe ku mugaragaro, mbega ukuntu abantu babanje gutegurwa, bakabanza gumesa imyenda yabo, bagateranira hamwe, hagakorwa ibimenyetso n'ibitangaza, igishyitsi cyinshi kigahinda, umusozi ukagurumanaho umuriro, igicu cya rukokoma kikabudika, abantu bakagira ubwoba ndetse bakavuga bati reka twohereze Mose abari ujya kutwumvira. Ibintu byakozwe ku mugaragaro muri ubwo buryo bigahindisha abantu umushyitsi, bigasiga byiyanditse mu bitekerezo by'abantu. Ntabwo ibyo bintu byakurwaho gutyo gusa ngo bikurweho mu rwiherero. Imana idufashe gusobanukirwa n'ubushake bwayo, ngo dukomeje gusuzuma twitonze ngo dusobanukirwe n'uko amategeko y'Imana ahamye, ngo imitima yacu ice bugufi twumva ubushake bwayo. Twari turongeye kwirebera imiterere y'amategeko y'Imana uko yatanzwe, kandi ndashima Imana yuko abantu b'Imana bazakomeza kudufasha gusobanukirwa itegeko ku itegeko, ngo turebe akamaro kayo, turebe imico yayo muri yo, twibaza n'ibibazo niba Yesu Kristo koko yarabikuyeho. Ariko naho twagera kuri uwo mwanzuro nk'abantu, dukwiye kuzirikana yuko ibintu byakozwe ku mugaragaro, dukwiye kwerekana n'igihe byakuriweho ku mugaragaro, kubera ko bidashoboka ko byakorwa mu rwiherero. Ndasaba Imana ngo njye nawe imitima yacu yoroshywe cyane, ngo turusheho gukunda amategeko yayo, tuyibwira aka kageni nk'uko umunyezaburi 119 bivuga yuko ayibwira umunsi ukira akamuryohera cyane, ndetse akamurutira ubutunzi bwo mu isi. Jambo nsorezaho ryanditse mu gitabo cy'umubwiriza, igice giheruka cy'icyo gitabo cy'umubwiriza, igice giheruka ni igice cya 12. Ndasoma umurongo wa 13 n'uwa 14. Haratubwira ngo iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe, wubaha Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Uyu ni umunyabwenge wabayeho mu mateka y'isi. Aravuga ati nta kindi navuga cyese kuvuga ngo wubahe Imana kandi ukurikiza amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Murongo wa 14, kuko Imana izazana umurimo wose mu manza n'igishwe cyose, ari icyiza cyangwa ikibi. Reka ubwo ijuru rizasuzuma ibya buri wese rishingiye ku mategeko y'Imana,
turusheho kwishimira ayo mategeko. Kandi mu mbaraga zacu tumaze kubona yuko ibyo bintu bitashoboka, ariko mu kwisunga Kristo wanesheje kandi washije kuyasoza ngo aduhe gukiranuka kwe kandi atune muri twe, byose bizakunda. Imana ibitubashishe. Niko gusenga kwanjye, nisabira nawe ngusabira mu izina ry'Umwami wanjye Yesu, amen. Reka dusenga Imana. Data wa twese uhoraho, uhabwe icyubahiro. Tugushimiye ko ijambo ryawe rihamye, tugushimiye ko uryibuka ibihumbi n'ibihumbi. Ahari iki tuzongera tukiganire n'abantu b'Imana ko wibuka amagambo yawe ibihumbi n'ibihumbi. Nyamara twemera yuko iyi si imaze ibihumbi 6 gusa. Ntabwo n'amagenerasiyo ibihumbi by'amagenerasiyo ntabwo birabaho. Nyamara abantu bajya bibeshya yuko iryo jambo utakiryibuka, uracyaryibuka rwose. Kandi tugushimiye yuko rifite agaciro gakomeye cyane. Warikoreye ibitangaje, uraryiyandikira, utegeka ko ryubakirwa inzu, utegeka ko habaho umuryango wo kuryitaho. Kandi Yesu aje atwibutsa yuko ayo magambo atazabaho n'inyuguti n'imwe. Tugiye kubyizera. Kandi yuko ibyo bintu hari ikintu gikwiye dukwiye kuzirikana ubutegetsi bwabishyizeho, ubutegetsi bwawe, ubutegetsi bw'ikirenga, bityo bidakwiye kuvanwaho n'ubundi butegetsi buri munsi y'ubwawe. Ariko mwene muntu yagerageje kubikora, ugiye kumvira ubutegetsi bwawe, turakwinginze. Nuko ubwo tuganire n'abantu bawe ijambo ryawe, reka imitima yacu yoroshywe nawe kugira ngo twakire ukuri kw'ijambo ryawe. Ugiye kwishimira amategeko yawe, ugiye kwisunga kugira ngo yandikwe mu mitima yacu nk'uko isezerano ryawe riri, ngo tuyibwire ku manywa na nijoro, atubere inkomezi n'umurinzi wo kuturinda ikibi, ngo turusheho gusa nawe. Ubwo gusenga kwacu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen.